Welcome back kuri Dark Family. Twongeye twagarutse n'akandi gafilme keza cyane kitwa The Gifted. Icara ugubwe neza gukuraza kuryoherwa. Filme kitangira batwereka abantu baba bafite imbaraga zidasanzwe baba ku isi. Gusa iyo bagerageje kuzikoresha izo mbaraga barahanwa bidasanzwe. Bahita batwereka umugoroba umwe umukobwa witwa Clarice wari watorotse gereza yo muri Atlanta ari kwiruka ahunze polisi. Mu gihe ari kwiruka yahise agira ahantu inzira ifunganye maze abura aho aca. Abona nta yandi mahitamo afite ahita akoresha imbaraga zidasanzwe yagiraga akora uruziga itaruca rumujyana ahandi hantu abatorotse polisi gutyo. Bahita batwereka abandi bantu benshi bafite imbaraga zidasanzwe harimo witwa John, Marcus na Lorna. John yari afite imbaraga zo kuba yareba kandi akanumva ikintu kiri kure. Yahise abwira bagenzi be ko hari umukobwa nawe ufite imbaraga zidasanzwe uri muri ibyo bice uri mu bibazo. Bahita biyemeza ko bari kubye kumutabara. Bageze basanze ari Clarice umwe twabonye ari gunga polisi. Nubwo babwinshi yakibabona yahise abasaba ko bamureka bakigendera. Gusa bahise bamusobanurira ko ari bagenzi be nabo bafite imbaraga zidasanzwe. Mu gihe bakiri kuganira bahise babona polisi zigeze aho bari maze zizenguruka iyo nyubako zitangira kurasa muri iyo nyubako barimo, maze Lorna ahita akoresha imbaraga ze hagarika ayo masaso atangira kwegeranya izo modoka z'abapolisi, maze Marcus bakoresha imbaraga ze acana amatara y'imodoka zihumisha abapolisi. Uwo mu gihe bashatse gucika ngo bagende Marcus bahise bamurasa mu rutugu. Lorna nawe ahita afatwa na polisi, gusa abandi basigaye babasha gutoroka. Umunsi ukurikiye bahise batwereka umuryango urimo umugabo witwa Reed n'umugore witwa Kathleen bagiye ku ishuri kuvugana n'umuyobozi waryo kubera ko umwana we ahora anyuzurwa n'abandi banyeshuri. Uwo muyobozi yahise abahumuriza ababwiye ko agiye guhana abo bana banyuzura umwana wabo. Gusa Reed ntiyizera ibyo amubwiye, akomeza amubwira ko natabikora azarega icyo kigo mu mategeko. Bahita batwereka Reed yasubiye ku kazi ke akaba yari umushinjacyaha, ahita ajya kureba Lorna aho afungiye atangira kumusaba ko naramuka amubwira aho abandi bafite imbaraga zidasanzwe baherereye azasaba ko agabanyirizwa imyaka yakatiwe. Gusa Lorna yanga kuhamubwira, atangira no gukoresha imbaraga ze atangira kumubabaza mu maguru, maze Reed ahita akuramo urupapuro tutamenye icyanditseho. Gusa byahise bituma Lorna acisha make atangira kugira ubwoba, bigaragara ko yari amweretse ikintu kimwerekeyeho. Reed ahita amusaba ko yabitekerezaho ibyo yamusabye ahita anigenda. Muri iryo joro bahita batwereka abana ba Reed aribo Andy na mushiki we mukuru witwa Lauren bagiye mu kirori cyateguwe n'ishuri bigagaho. Bakihagera Lauren yahise ahura n'umusore bakundanaga batangira kwibyinira. Andy ahita yicara ahantu wenyine, maze abasore bakunda kumunyuzura baramubonye bahita bamufata bamujyana muri toilette batangira kumukubita bamubaza impamvu ababyeyi baje kubarega ku ishuri. Bahita bamushyira ahantu bakarabira maze bamufungurira amazi ashyushye, maze Andy atangira kuvuza induru kuri ububabare yari ari kumva. Iyo nduru ituma amatara atangira kuzima, iyo nzu barimo itangira kutigita, bigaragara ko nawe yari afite imbaraga zidasanzwe. Iyo nzu itangira guhirima maze abanyeshuri n'ubwoba bwinshi batangira kwiruka. Lauren yanga kwiruka ngo agende adatwaye umusaza we, yahise asubira inyuma ashaka abandi yaba aherereye. Mu gihe ari kumushaka igikuta cyari kigiye kumugwira, abakoresha imbaraga zidasanzwe nawe yari afite ahagarika icyo gikuta, ahita ajya hamwe umusaza we yari ari ahita amukuramo bahita bataha. Bageze mu rugo Lauren yatangiye kubwira mama wabo uko byagenze, ahita anamubwiza ukuri ko we na musaza we bafite imbaraga zidasanzwe. Kathleen ari nawe mama wabo yahise agwa mu kantu atangira kugira n'ubwoba kubera ko papa wabo ashinzwe guhiga abo bantu bafite imbaraga zidasanzwe. Bahise batwereka abantu bari gukomanga ku rugi, bigaragara ko ari abapolisi bari baje gufata Andy na Lauren. Gusa mama wabo yanze ko binjira maze bahita bamusunika agwa hasi, maze babana babonye ko baje kubafata bahise bakoresha imbaraga zabo bahita biruka bajya mu modoka bahita bava aho ngaho. Kathleen yahise ahamagara Reed atangira kumubwira ibyabaye, arangije ahita anamubwira ko n'abana babo nabo bafite imbaraga zidasanzwe. Nyuma bahise bahurira ahantu muri resitora batangira kuganira, gusa Reed atangira kubabaza impamvu batabimubwiye mbere. Gusa akomeza avuga ko umuryango uza ku mwanya wa mbere agomba gushaka uburyo abahungisha. Atangira kubaha igitekerezo ko bajya mu gihugu cya Mexique kuko nta kibazo baba bagira ku bantu bagira imbaraga zidasanzwe. Ubwo bahise bashaka aho barara mu kahoteli kari aho hafi mu gihe bagishaka uburyo baza gutoroka. Umunsi ukurikiye Reed yahise ashaka uburyo yavugisha aba bantu bagira imbaraga zidasanzwe kugira ngo arebe ko bamufasha gutoroka. Akomeza ababwira ko nibabyemera azabafasha gutorokesha Lorna ubufunzwe. Gusa Marcus bari kuvugana abanza kubyanga kuko abagira ngo ni umutego ari kubatega kugira ngo bafate. Gusa Reed yahise amubwira ko Lorna atwite kandi ko umwana ashobora kuba ari uwa Marcus. Abyumvise gutyo yahise yemera ko bahura bakabiganiraho uburyo batorokesha umuryango we. Ubwo bahise batwereka bahuye. Marcus ahita abwira Reed ko ari bubafashe gutoroka, gusa we ko agomba gusigara kugira ngo bafashe gutorokesha Lorna ubufunze muri gereza idasanzwe. Bahise batwereka Reed azanye umuryango we, hamwe hari Marcus na bagenzi be bafite imbaraga zidasanzwe ngo bige uburyo batoroka. Ubwo mu gihe bakiri kuvugana polisi yahise igera aho hantu irabazenguruka. Marcus na bagenzi be bagerageje gukoresha imbaraga zidasanzwe ntibyabakundira kuko polisi yari ifite ibikoresho bihambaye byari gutuma babura n'ubuzima bwabo. Mu gihe icyizere cyo gutoroka polisi cyari gikomeje kuyoyoka, bahise babona Clarice ahita akora uruziga batangira kunyuramo bose. Gusa Reed agiye kunyuramo imbaraga zahise zimushirana, Reed ahita asigara inyuma n'abapolisi bahita banamufata.
bahita batwereka Lorna bamuhinduriye gereza bamujyana mu yindi gereza ikomeye. Gereza babambika akuma mu ijosi ku buryo ugerageje gukoresha imbaraga zidasanzwe ahita afatwa n'amashanyarazi. Ngo bahise batwereka hamwe hari Marcus hamwe n'umuryango wa Reed, batangira kwibaza uburyo bazatorokesha Reed, gusa Marcus ababwira ko azashaka uburyo atorokesha Reed. Hagati aho Clarisse umwe wakoze uruziga baciyemo yari yarembye cyane. Catherine umugore wa Reed atangira kubasaba ko bashaka umuganga umuvura. Marcus ahita amubwira ko atamujyana kwa muganga kuko baba bahigwa byahita bituma babafata. Ubwo mu gihe bakiri kuvugana Clarisse yakomeje kurwana n'ubuzima, agera aho akora wa muryango bacamo, gusa yabikoze atabishaka, ariko umwe muri abo bana ba Reed ahita awufunga. Catherine yahise ababwira ko yigeze kuba umuforomo ko ashobora kubasha kugabanya ububabare, ariko akaba ari bukenera imiti iri mu bitaro. Catherine na Marcus bahise bafata umuhanda ngo bajye kureba ko babona iyo miti. Abasigaye bari kumwe na Clarisse bakomeje kugerageza ngo barebe ko bakiza Clarisse. Bahita bongera batwereka Reed aho bamufungiye, batangira kumuhata ibibazo, gusa Reed avuga ko ntacyo yababwira, umwunganira w'amategeko atari aho hafi. Gusa uwamubazaga yahise amubwira ko atemerewe umunyamategeko kubera ubugambanyi yakoze. Bahise batwereka Catherine na Marcus bageze hamwe hari ibitaro, gusa imiti bashakaga yari aho bavurira indembe. Batangira kwiga uburyo bahagera. Ubwo kuko Marcus bari barigeze kumurasa ku kaboko, bahise biga umugambi wo kuvuga ko ari umugabo n'umugore. Bahita bajya hamwe bavurira indembe. Bageze bahita batangira kuvura Marcus, gusa umuganga asaba Catherine ko basohoka bakavugana. Bageze hanze ngo umuganga yahise abona Catherine afite igisebe ku mutwe, ahita amubaza niba umugabo wajya amukubita. Gusa Catherine ahita amubwira ko yakubise umutwe ku gikuta atabishaka mu gihe bari mu rugo. Muganga amaze kugenda, Catherine yahise yigira umuforomo yiba ya miti bashakaga. Hagati aho bahise batwerekamo Clarisse yari yakomeje kuremba, ari nako akomeza gufungura atabishaka wa muryango ujya utuma batoroka abapolisi. Gusa umwe muri ba bana ahita yongera arafunga. Marcus uko yari afite imbaraga zo kumva ibintu biri kure, yahise yumva abapolisi batangiye guhamagara SWAT kugira ngo niyongera gufunguka bahite binjiramo. Marcus nabo bandi bahise bashaka uburyo bavaho, gusa Clarisse we yari yakomeje kuremba, ari nako afungura imiryango myinshi. Gusa Catherine yahise ahagera ahita amuha umuti, bahita bigabanyuka. Bahita bongera batwereka hamwe Reed yari afungiye, bahise bamwereka ko bafashe na mama we. Bakomeza bamubwira ko umuryango we wose uzafungwa kubera ubugambanyi yakoze. Reed abonye nta yandi mahitamo afite, abwira uwo mupolisi ko ari bubabwire aho baherereye, gusa bagafata abandi ariko umuryango we bakawihorera. Ubwo umupolisi aramwemerera, ahita amubwira ko uwo mwanzuro yafashe ari mwiza kandi ko ari we wari ukenewe. Bahita bongera batwereka hamwe hari Marcus na bagenzi be, atangira kubisaba ko batangira gutekereza uburyo bakura Lorna muri gereza. Gusa Clarisse niwe wenyine wari ufite ubushobozi bwo gufungura wa muryango utuma batoroka, ariko nyuma y'aho akiriye atakibasha kongera gufungura uwo muryango. Akomeza avuga ko abibasha gusa iyo afite ubwoba cyangwa afite uwo bakundana uri mu bibazo. Umwe muri abo bantu bafite imbaraga yegera mugenzi we wari ufite ubushobozi bwo gushyira ibitekerezo mu bwonko bw'umuntu, amusaba ko yashyira ibitekerezo mu mutwe wa Clarisse ko Lorna na Clarisse bari inshuti magara, kugira ngo yumve ko akeneye ubufasha bwe maze abashe gufungura uwo muryango. Gusa mugenzi we arabyanga, amubwira ko bishobora kumuteza ibindi bibazo. Nyuma baje kutwereka Catherine ari kuvugisha abana be, ababwira ko ashaka kuza kujya kureba musaza we witwa Danny kugira ngo arebe ko hari icyo yabafasha. Maze abana be bamubwira ko atari igitekerezo cyiza, gusa ko niyemeza kugenda bari bujyane nawe kugira ngo bamutabare mu gihe agize ikintu kimubaho. Bahita batwereka uwundi munsi John ari kugerageza kwigisha Clarisse uburyo imbaraga ze zagaruka, ahita amusaba ko yatekereza ikintu kidasanzwe kigeze kumubaho. Uwo mu gihe atangiye, John yahise abona ko Catherine n'abana be bavuye aho bari kumwe n'abandi, maze John ahita ajya kubibwira Marcus. Batangira kugira ubwoba ko nibafatwa bari buhite bavuga aho baherereye. Bahita biyemeza ko bagiye kubakurikira kugira ngo babagireho polisi itarabafata. Bahita batwereka Catherine n'abana be bageze hamwe umusaza watuye witwa Danny, bahita bahoberana basaba kwinjira. Catherine atangira kumusaba ko yamufasha bagatorokesha Reed, gusa Danny n'uburakari bwinshi ahita amubwira ko bitakunda, ko nyuma y'aho Reed agambanye abantu bose bakoranaga na Danny bahise bamuvaho. Akomeza avuga ko abafashije nawe yafungwa, gusa bemera ko icyo yabafasha ari ukuraraho akanabaha amafaranga bakeneye yose. Bahita batweka Reed bari kumwambika agakomo ku kaguru kugira ngo nashaka gutoroka bazamenye aho ari, kandi akaba atabasha kugakuraho keretse akasa akaguru ke. Bahita batwereka Reed yagiye muri ka kabari bafatiweho, atangira kuvugisha umugabo ukora muri ako kabari, nawe wari ufite imbaraga zidasanzwe. Amubwira ko yatorotse gereza, amusaba ko yamujyana kureba Marcus kugira ngo amwereke ahari umuryango we. Gusa umugabo ukora mu kabari abanza kwanga kubyemera, gusa nyuma aza kwemera kumujyana kwa Marcus. Ubwo ahita amujyana mu cyumba cyaraye nyuma muri ako kabari, ahasanga umugore n'umwana nawe bari bafite imbaraga zidasanzwe, nabo bategereje kujya hamwe hari babandi bafite imbaraga zidasanzwe. Bahita batwereka bwije wa mukozi wo mu kabari yajyanye Reed n'awo muryango kujya guhura na Marcus, gusa Reed wabonaga ahangayitse
wa mwana wari mu modoka ahita bamubwira ko atahangayika kuko baba bagiye ahantu heza batazongera guhura n'ibibazo. Reed yumvise aya magambo yahise ababwiza ukuri ko ari kumwe na polisi kandi ko ibakurikiye. Abasaba ko bahagarika imodoka akavamo bo bakikomereza. Umugabo wari ubatwaye yahise agwa mu kantu gusa amubwira ko atahagarika imodoka ahubwo amusaba kuyisimbuka iri kugenda. Reed nawe yahise ayisimbuka maze wa mugabo akoresha imbaraga yari afite imodoka bari barimo ihita ibura. Abapolisi bahise bahagera bahita bafata Reed bahita bamubwira ko amahirwe yari asigaranye yo kuzongera guhura n'umuryango we yahise ashira yose. Umunsi ukurikiye Marcus na John bahise bagera hamwe Kathleen ari batangira kumusaba ko bavaho kuko polisi isaha iyo ari yose ishobora kubageraho. Mu gihe bakiri kuvugana hanze yahise haza abagabo benshi bafite intwaro baje gufata abana ba Kathleen kuko bari bashiriyeho ibihembo $350 by'amadolari umuntu uzabafata. Danessa asohoka atangira gusaba abo bagabo ko bagenda kuko nta muntu uri mu nzu ye. Abagabo banze kumwumvira bahita bamukubita bahita bashaka kwinjira mu nzu. Umwe mu bana ba Kathleen yahise agira umujinya ahita amena urugi. Umwe muri abo bagabo bari bahegereye ahita agwa hirya. Mu gihe agiye gukomeza Marcus yahise amubuza amwirukansa mu modoka ngo bahunge. Gusa aba bagabo bakomeje kubakurikira mu modoka. John yahise ahamagara umwe muri babandi bafite imbaraga amubwira ibiri kuba ko bari kubahiga. Nawe nta kuzuyaza yahise ashira ibitekerezo muri Clarisse amwereka ko akundana na John kandi ko ari guhigwa. Ibintu byahise bituma Clarisse imbaraga ze zigaruka ahita akora uruziga. John na bagenzi be bahita bacamo baratoroka. Clarisse yahise ahobera John nk'umuntu bakundanaga. John ahita abaza uwo mukobwa ibyo yakoze maze nawe ahita amubwira byose ko yabonye nta kindi cyatuma agarura imbaraga ze zose uretse kumubwira ko yakundana na John. Filime yacu irangira aguye mu kantu yibaza ukuntu azaba abeshya Clarisse. Mwakoze kubana natwe, ibindi bice nibisohoka nabyo tuzabibagezaho. Yari Dark Family, bye bye.